Ziraterwa gutabara zitaye iwacu. Rwabasumba umutabaye cyane utego mbi ntabaza mu gitaramo rwa gitinda mu ikotaniro ry'urwanda ishyaka. Bene rugaju masaze muteke imisakura ndayibakweze intambara ndagira tuwadusakiranye ndamwazo tunabona dutewe n'umusore w'igikaka wikora impande ibitare bigakuka tuzabona ashengagirira kutunesha dukomeze twirutirira igikangara n'isanze n'imigogo tukomeze turushe nibwo neza wa muheto wanjye w'igitare narawuhiganje ntanajya kugeza ndakurambana rukaratangiye guhungetwa cyuma. Ndakumva cyane. Bamenye ndi inkuba y'inkuba rwabize imineke inkuba zese ibihege byanze yaruterekereza mirimo. Ndahambire inkari zuhire ndakorwa mugabo w'indizi nyarubuga itahinduka. Tahira umutovu watabaye ubwami ntanga inzira umwami aratambuka mu mata ya cyarika. Mama shaka Ndi wambaraye gusigasira umuco mbese azava kandi incungu zawo zuha. Guma. Kuvuga inka ni ukwibanza, kutibanza bitera amazinda. Inkundiro zamubwiriye naragiye agacyambi cyo muri bono maze nayiragira umusanzu bakayisanganiza ibisabo. Inayiragiye umurera yewe ikubise umugeri inyuma iwukubita rukara. Ibonye ahereye itangira kumuramiza inkongoro mpamvu ishozi zimugabiza ibirenge. Maze abageni baje basanga nahagabanye. Ndabaga ndamugera mu marembo bikavumbera maze nyiragakahutera. Maze nyiragahimbarwa maze ntibigashira mu ndimu ikimuka mu gisabo. Tuzazure umujyanama n'inka ye nama umugenda arihumbye bwira rigahundagara. Yarayikojeje inkokora hasi inkoko ziranagana. Nkunda amagadi tuzi nkunda rusenda rw'amashumba nukarara inkongoro na. Ayo ni amahava yayandi amwahembera igicaniro kigahora gitumba iteka. Yemwe gomasi. Karame karame. Wari tukamamuka na muri amazina yazo. Dore ko burya mu bufundi ngo bimeze bite burya. Tinavuga kwikubira nkoza sarwa mirigero kazavuga ya mazuru turucyo mu mirero karere. Tinavuga kwamukana kw'inkuba muri zina kamaze Tinavuga itumitisha amatwi amahembe akayibana umutuku n'irutukuza nibwo ni ukuri kw'Imana yambariye kudahinyurwa. Tinavuga iyambujije ikaramu nkayikama yambuza kubumba nkayishongera. Abatahira n'ubundi baduhaye nyinshi badukoreye nyinshi ntabwo mwazivuga ngo muzirangize. Kandi tubacumbikishe kugira ngo hanyuma bacumbikishe kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Wamfura we rero nkundira maze wigira hino gake. Buriya rega burya nubona izuba ryavuye ntuzagira ngo imvura ntiribugwe. Niyo mpamvu mvaga ibihinda ariko igira hino ntukagira ubwoba. Nkundira maze twegere uyu mutara tw'umutaka ruhimbi kubera akamota. Uriya mwiza w'amatako iboye uriya w'izosi ryiza ry'umutarati umusatsi useretse nk'umuyumba. Mama uberwa n'inkindi maze akagira amata akagwira inkanda desi. Bageni bacu rero ndagira ngo basanga beza mwatumirwa amasibi mwiza maze bukaba neza ndagira ngo munkundire maze twese tubipfurize urugo rwiza. Munkundire maze mujye mwongeraho muti paka paka. Bageni bacu rero muzabane mwizihire imiryango mubyare ngo nakobwa mutunge mutunganirwe ababijyaho impaka tubarenze imipaka. Bibare umugore n'igituza cy'umutima n'atena ngo tukatugahawe n'amabuye Bijya mu kabato watawe. Nagira nkundire maze njye gutanga ikiza mutima cya Rutare maze nisubire mu rwuri. Ese Intara y'umugara ni igituza cy'umunihira ndatonoma tubwa tugaba nambare kudatege. Burya n'umugabo uhamye sindi rogerogyo ndi intambwe iribwa n'abagabo dawe muraho neza. Ndagira ngo nkundire maze nyakire kino keza mutima cya Rutare maze nisubire mu rwuri. Maze nunkundira uze kundebera ndebere kano ka Felicite bari kumwe. Aka ka Felicite niko nkunda. Ako ka ariko basabiriza maze aka umbikire nigahinduka Solange zo kuba kumpera uyu mugaraga nzanire ndajyana ka Felicite. Urasabiriza yewe. Ngaho tambuka uhabwe tambuka. Intambwe umenye ingendo. Umenye ingendo. Nuko. Kuko iyo watojwe niyo navuye. Databuja rero mwiza. Inyambo twazibonye kandi zajeje mu zindi. Nkundira inkore kuri ingoro nagondo rero tugonze maze dusubire mu rwuri. Maze rero kuri ya mata amwe wamenyereje. Uraguhaye aguhata umuhaye n'akandi urakoze urakamba amata burya agira igitereka. Igituza cy'umunihira ndatonoma tugaba nambare kutanesha nakubise inkoni mukuru wa Kabwenda akanyafu ko kukibona umugabo atunyiciye umugabo wa kigabo nasi ndakagaba n'ubundi umugabo wicwa n'akanyafu ko kukibona ntiyari kuzatabarira u Rwanda arandeka ndatambuka naza barangabura burahaye nawe rero maze umundire ibyo ubu ngubu ni uku byagenze unkorere kuri iyi ngondo nagondorewe n'Imana nkahita isubiza ibya Ruganzu maze nuza kunkundira undebere Felicite umwe muri aba ngaba ndajyana uyu nguyu mu butaha ninjye urakoze dawe. Icyo dupfa ni uko utegeka ibyo baguhaye. Maze dawe nuza kubona uyu mushumba umwereke aho umutahira rwa Masimbi nanyuze uze kumuhanzanira. Niba wanyumvise shenge. Ntabwo waba uri umutahira kandi ntabwo waba wataye ubwami ngo uriya mushumba akunda kubyara amagambo. Databuja rero dore inkuru iyi ngiyi keza mutarutsa rutima ya yindi ituma inyambo ziguma kuguma ubwiza bwazo. None se databuja nawe uretse baragutegetse nuko urakoze nuko maze nawe urebe ubugutumaho nawe ntaho agiye kure. Murakoze mwakarama urya munsi utagira n'ibindi byinshi cyane. Shema twagiye uwineza tambuka twakira umukwe wacu ducunguza uburyo mwete tambuka twakira umukwe wacu mwereka ko ashatse mu bagabo kandi ko ashatse mu mfura kandi ko ashatse heza. Tambuka tambuka.